nyuma yuko ateye abantu ubwoba uburumva ari umusoro uzatibuka kuri guterera koko abahise ashaka ko banyanze ikagenda uri mu mazi abira nawe ugishaka kumvugisha naraba mama bari bari kurane bavuze ngo sha wakemeye yewe nakemeye mu mujyi wa Kigali abandi babazana mu mahoteli nge baba ka free zone Yao reka nkwisuhurize kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho uri hose nitwa Irene Murinda habinyita kasha makokero cyangwa se Marodeka inibereye kuri ono ma hotel n'ahantu heza watemberera ubundi ukizera neza ko weekend yabigenze neza nanjye nomba nibere ndi kumva akayaga mvuga nti yesu agira neza kweri ni heza bien naho cya kizungereza ikinsanse Ba. Use wakame ubushuti bwo kuva hasi kuzamuka werekana umugwa wakuntu ameze nakuntu atari gukora biriya bintu uriya muhungu ibiki cyari bateke hamwe ngo ayo kubundire ngo ubabone nari kuba nisumbukuruje hoye nese se wese umuhungu mwiza ese gutakora umuhungu mwiza ibintu nka biriya ibihe nakoze ni koko Filme nakinnye. Suko gasuzuguro umuntu akavukana we? Eh, rana nkafite. Ayaya, mbega gasuzuguro arebanaga. Eh? Irene. Eh? Beza sawa. Ngwiyimbwire ku neza abantu. Mane, Yesu, ibyo bintu niba nara shaman. Ubwo nabivugiye. Nuwavugiye inyuma yawe wenda naga ariwe. Nambwiye wineza abantu, ma bro. Navuze bro. Ngwaguruka tugende. Nambwiye haguruka tugende wineza abantu. Umeze neza se? Umeze neza. Yako pacuri. Disi umuntu akureba ntabwo yabona kugira ubugome bungana kuri. Nundi ntabwo ngira. Yawe. Ni ukuri ndi umwana mwiza. Mese nkubeshye ngende umwana mwiza. Uri umwana mwiza ubusanzwe. Witwaye nta muntu urahakanira ikintu ashaka kugukuraho. Oya, ndahakana. Guhakana ni ibintu biri mu maraso. Oya, ntabwo ari ibintu biri mu maraso, ahubwo nyine hari igihe bari ngombwa. Biba ari ngombwa. Sir. Ikibazo cyawe turitwa n'abahungu benshi telefoni horisona abahe eh abahe se ashaka ko banyanze ikagenda uri mu mazi abira nawe ugishaka kumvugisha gute babonye nta muti mvugira ehe ngumva ngo twakubonye wigaragaje yo nta kundi umeze ahandi se wari umeze gutera sha meze neza ndashima imana ahandi wari umeze neza urashima imana bivire mu gasaro ndi kukubona ono ntiyishuye saro unaraho ngaho none nemere ngo arabunze amavi umujyi wa Kigali abuze kunzana naha naraba mama bari bari kurane bavuze ngo sha wakemeye yewe nakemeye mu mujyi wa Kigali abandi babazana mu mahoteli nge baba ka free zone Rwanda barashoboye. Rwanda baranigerereza. Ehumiwe. Ako nawe rero ugira n'impuhwe. Izemwe. Hari ukuntu umuntu nibyo gagambwiraga ejo. Mbwira ati uranamufenta kugira ngo utamuteza abantu nyine. Ariko mwagiye ryo kamubwira ati rebe birakoze ntabwo ari byo. Cyakoze iyo biza kuba ari byo nari kubikora nanjye. Kwiki? Iyo biza nyine kuba ari ibya nyabyo nari kubikora nari kwiyemera then twagera nyine nkayimusubiza. Sinabwo byari ibya nyabyo? Oya. Eh. Irene ndi umwana ku buryo nta nubwo ndagira gahunda yo gupropose. Ese iyo gahunda ari umuntu wigira ko ari gupropose uyigira? None se reka mbwe. Ese uri umwana ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 19. Buno? Yego. 19. Ariko barabarongora 19 ntabwo bitangaje. None nanjye. Oya. Ntabwo ni materi imyaka mu banki. Nimba arakubonye mu mugore muzima wa muzizi imyaka. Ntago twari tunaziranye uriya munsi n'ubwa mbere twari duhuye. Noneho rero abantu ko amutazi ibintu. Hari abantu kubeshya bigora. Ku maso bikagaragara. Kande. Nkawe. None ndi kubeshya. Wera ni materi we kubeshya byamubera. Ni materi ya kubeshya. Lionel.
ariko amaso yibeshye tubigaragara kuberaho ko nubundi nsanzwe na actinga muri filime kubeshya nibyawe urabishobora nyine nubundi ndactinga na hariya naractinze ari ufite abango bangaye mutaretana ntabwo ahubwo bari bafite gahunda yo kunereta abantu wabuze bangaye se byibuze Abari bafite gahunda bose bagiye nta ukiri kuma mama Ubu uri mu uru rugero rwa umuhungu rw'umukobwa uri singo cyane Bikomeye ibyo rero kaba ari byo byaneye ihungabana Wahungabanye Nize gahunga bose batakinchaka ngo amukobwa uri ikindi kindi ibaze nuko Je nibone ikiganiro cyawe uri kuvuga ibyabaye Abakugezeho ugifite igihunga wahise ubabwiza ukuri. None we ndashaka kubeshya. Ariko ubwo amaze kuruhuka ni matere mwumvikanye ibyo kuvuga. Oya ntago twumvikanye. Kuko ntitwigeza tuvugana. Kandi yatubwiye ko mwavuganye. Mu gitondo twabishwe. Aha, mu gitondo yabitubwiye. Nawe yavuze mu gitondo ko mwavuganye. Mu gitondo twavuganye. Mwavuganye iki? Urumva nyine twakoze bino bintu twari twakoze plank. Tuvuge yuko nyine asha ara we arambira ngo arashaka ko prank ikomeza so nagomba kuyikomeza kuko abayanyishyuye ni filme tuba turi gukina rero sinzi uko nabonye mbona we yakoze ikindi kiganiro yabivuyemo urumva yansize ahantu nyine ni nko kunsiga kunyenge materegagize ubwoba we nanjye nicyo kintu ubwoba kigatuma ndi hano ibintu wanayemo ngenyine twari turi babiri nisigayemo materegagize ubwoba avuga ati ibi bintu reka byihakane pe yabonye abonye ari hatari nanjye nje kubyihakana ntago ari byo biriya ni prank twari turi gukora mwari gukora prank yego tubwire umunsi ukuntu wari wagenze ukuntu wagiye muri salo ukuntu wagiye gushaka ikanzu nagiye muri salo nta nubwo nagiye gushaka ikanzu narabyutse njya mu mujyi hari utunari nagiye gushaka twari dufitanye gahunda twaraye tuvuganye yego nka saa kumi n'imwe saa kumi arampamagara arambwira ngo ndihe nandi muri shike arambwira azamuka duhure muri ka free zone ndagenda nari nitwaje ikanzu yanjye njyewe niteye mekapu zanjye njyewe ndagenda ndambara then arambwira ati tugiye nyine gukora pranka nk'upropose ukankatira yari yabimbwiyeho kuri telefone ariko atambwiye detaye zose numvaga pranka unkatira ariko ntabwo numvaga kuko biri bubere mu muhanda muri ka free zone arambwira ati tugiye kumanuka nyine ubundi nk'upropose wange nyine ubizanemo uburakari cyane ubyange nyine nuko byagenze nanjye ndabikora urangije nawe urabikora yego ukibikora haba yaba abantu bari hariya bakwakiriye gute uko wabonaga nyine babifashe nabi wumvaga ko ndi umugome nyine nkoze ibintu bidakwiye nari nkwiye kuyifata iyo meta kuko wumvaga bose bavuga ngo say yes ariko nyine njye n'ubundi nagombaga ibyari byo byose nagombaga kugenda ibyo byari biteganyijwe bugeze aho ngaho kumva ushaka kwemera bati cyakoze ndabona hano hantu abantu bari namukamakanye biri bufite ubwoba njyewe niyo mpamvu uzareba muri video nkomeza ngendagenda ntabwo nari guhagarara ahantu hamwe nawe kwikubita hasi wumvaga ugiye kwemera uvuga uti base kapere rwa manikure hano wumvaga isoni urumva abantu bose bari kukureba bose bafite amatelefoni wene umuntu arimo arakubwira neza ukamukatira neno kubera nubwo buribagirwa aho kugira ngo urumva nagomba kuvuga babe nago bishoboka nago nabana nayo neno nageza nkajya mvuga bro tugende kubera ubwo urumva nibagiye kuvuga ibya babe mubwira tugende bro tugende haguruka tugende bro kuri kuneza abantu n'ibiki nzayishe mvuga ati mana we ukimanuka abantu bari hepfo bwa mbere nkimanuka abantu barabibonye nyine ntago bahise babisamarira cyane ndavuga ukimara kumukatira nyine abantu barankurikiraga bakajya bambwira ngo uragiye se seriye uye ngo uzikagiye ndamanuka nyine mpita nambika n'ubundi stil nasubiye aho twari turi naratambitse njyewe nshinyuma kundi muryango nsubira nawe namusanzeyo turavugana imbuga nkoranyambaga zabasamiye hejuru bavuga bati uyu mukobwa ntabaho abandi batari ku n'ubundi ibintu by'amavi n'ubugoryi twababwiye ko atari byiza abandi batiye mujyana ahantu byibuze hari privacy akaba byiyiziye
Iya mnona makanira hari igihe umuntu nta bushobozi abafite kandi aba yabonye hari ariho hakwiye ntabwo kuba hari ahantu ho nta kibazo nta kintu hari hatwaye yewe biza kuba atari filime nta kibazo pe mwabigize filime nese tubigira ibyanyabyo kandi atari ibyanyabyo uko ubu byumva wowe ukuntu umuntu gutera live njyewe Urugero rwiza mbabwire rero basore. Mu nkunda mushaka no kuzanerera ivi. Rwose biriya bintu nakinaga filime mu buzima busanzwe ntago nabikora he ni filime. Kandi ubuzima rega biriya bintu tuba dukina muri filime ntago bisobanuye ko ari we neri wa nyawe. Uriya ni neri wo muri filime. Njye ndaha wa nyawe ni njye uri kukubwiza ukuri. Inchwe. This. Ni ukuri. Uyu neri wa nyawe ntari ivi. Ari ntago nabigukora pe mba nayifata ahubwo buriya twagera ahantu nkaye gusubiza ariko nayifashe sinkuteza abantu imeta yakweretse yashaka kukwambika nimba uyibuka yasaga gute yesu cyakoze nta nubwo ari fiance yarambwiye ngo nimba gitangira kugafungura ngo uhite ukamana ndavuga nyuwe wayiboneye nyine ntago ari meta n'ubundi uba uri propose ujyanye iriya meta bakwanga n'ubundi nta musore aguhira meta ngo yeme uzamubwira kuki utambwiye ngo ayizane agahinda yamutese sha urumva umenyana yijugunye agahinda kayo aba uze buriya arababaye uze agahinda yamuteye nihangane abantu bakumenya nko muri famiye yawe abyakiriye bate abantu bo muri famiye yanjye kuba kubazi ko nyine filime nta kibazo urabasobanura ukababwira ati ni filime nyine n'ubundi ariko nyine ubusanga ahita akubwira ati kuki wakinnye ibintu nka biriya wagiye ukina ibintu ukamwira ntabwo nihitiramo iyo wagiye nyine mu bintu byo kwakitinga byose urakitinga ngo kiriya cyari ikiraka cyari ikiraka yakwishyuye neza cyane yanyishyuye na mbere yanakwishyuye imbere kugira ngo bijyemo ehe bikomeye murandika ese kuko uzi ko nibi wasanga ari filime n'ibindi gukina hano yo naje gukina filime mubona bitazarangira abantu batakimenya ibintu by'ukuri n'ibitari by'ukuri cyakoze nanone bavuga bati si twa bimenya gute usanga nk'ubu ejo navuze yuko mukunda ndamukunda none ubu nje kuvuga ko ntamukunda nyine urumva ni danje ku bunyango tuzamenya ukuri ko ibintu bizaba bigorana ubu abantu bagiye kuzabona ibintu byose bigiye kuri prank nk'ibyanyu mwabigize prank kandi byari byo ase byari byo urabizi neza si ukubigize byo wari uhari wabyivugiye ejo wari uhari nagendera ku magambo yawe ijambo ni irya mbere rya kabiri ni ibinyoma byose ni njyewe wabizanye ibyo bintu navuze ukuri mbese urumva nababeshya nawe ukababeshya mbese tuvuge wenda urugero wari kwikura mu isoni ngiye ndi gukora iki nawe mu kanya ntabwo yari azi icyo gukora yabihakanaga akongera akabyemera akabihakana akongera akabyemera mbwira we wenda ari kwikura mu isoni ko namukati nawe rege ntabwo ugeze ibintu wakoze cyangwa ni byiza wowe nta nubwo ariko ari bibi uzi abahungu bagutinye ukuntu bangana baninye nyine nta mukobwa urahakana ese we ugahakana n'impeta ariko zari hari harimo n'impeta ngo ni akarangano k'amavuti ni ko wabwiye wayigwa ngo urebe ubu bizarangira gute we ubu kujya tuzamenya ibintu nimba ibintu umuntu ari gukora ari byo cyangwa atari byo biracyagoranye tugerageze tujye tuvugisha ukuri
Haya ngo mukira muri filime. Nkina muri filime urugo rwanjye. Urugo rwawe. Niyo ukina? Yego nkakina no muri Kigali drama. Nishan. Ari kuri Nishan. Hakutana. Ntakina mu ishano. Kubera. Cyabwiye ko niyo filime neno bagende bayirebe. Bareta babona ukuntu biba bitana binatandukanye cyane. Gute. Bagende barebe nyine ukuvuze ngishyano ukuntu mba mezemo ari tubona ko bitandukanye na Neruri wabonye wa propose akagenda kagenda uvuze ko ibintu byose wabikora wowe ni we mubi ntago umuntu amenye nicyo ntago umuntu amenye ukuri kwawe ni aka nakazi mba ndi mayire ne eh harya nibagiwe nanjye ahubwo umba rajumbere manager ntago ubu ngubu twamenye ibyari byo ni ukuri twamenya se ubu ngubu biba bimeze bite uravuga uti muri filime muzanye ni murekure umba meze mu buzima busanzwe twamaze kubona ukuntu umeze mu buzima busanzwe nyine ni uko umeze wakira ama message menshi wenda y'abantu nayakiriye yagutukaga yakubwiraga ibintu byiza yakubwiraga iki bambazaga usuriya ni wowe nibyo seriese chaneli uri umugome neri wabikora message ku buryo nageze ejo nakuyeho telefone ejo byageze aho nkuraho telefone kwa guhamagarwa cyane ngerayo nyine nyikura ibaze ko batangiye kumpamagara guhera nka saa cyenda za ninjoro nyikuraho oya nayirekeyeho kugeza nayigejeje saa kumi n'ebyiri nibwo nayikuyeho ngiye kujya ku ishuri mvuye ku ishuri nyisubije narahamagawe telefone irimo ijana mu isaha yari ishizemo umuriro bara mpamagaye nkajya numva telefone numva nayanze aryo wiga he niga San Francis se San Francis San Francis ni muri Kigali right muri secondaire akorne ne warasaze umvaga ya propose umwana wiga muri secondaire bigakunda nyine nibyo nkubwira ni acting ngenda cyari umunyeshuri ndacyari umwana wageze ku ishuri sabakubwira nk ku ishuri se buriya bari bakabimenya ejo ntabwo bari bakabimenya neza abanyeshuri ahubwo uno munsi nibwo biriwe bamamagara bavuga bati uri mubi cyane mana we baragupropoza ukanga mu kigo nta muntu nibwo gutere turimo oya kiza cyaba kuko bagutanye gukora amafaranga bakiri mu ishuri uba bana mwigana baba bagutinya bavuga bati oya noneho abonye nibyo ukoze aravuga ati mwamubonye ako barabizi ko ntabikora encwe ni ukuri barabizi ko utahe n'umuntu wabikora ubu ngeze nyimenya umuntu n'umugome nsigaye mbona bose ari bamwe yesu nkurikije uko nkureba n'uwo nabonye muri kariya ka videwo biratandukanye bo byiragoye ugahunda ni ukujya twiyemeza nyine ni acting ni nk'uko mu rugo rwanjye naho umbonye mu rugo rwanjye uhita ubona ko ari uri bimeze kimwe muri filime mu rugo rwanjye nuriya nakuriya na actings bimeze kimwe pe usanzwe ugira amahane oya ntabwo ngira amahane peruka ku Rwanda ryari sha ego subumeruka ku Rwanda ryari ni kera nyine umwana ukana na mukuru wanjye nibwo nka kera nka ryari nyine ibuka neza ubu mfite nk'imyaka nk'icyenda gutyo umunani egoko ni kera nibwo warwanye twararwanaga nyine nk'abavandimwe twari nkurikirana twarashondanaga uretse ko ntagira n'imbaraga sinzi kurwana nkuramakarenge umuntu rero ngo arya umuntu aba atazi kurwana ariko abakobwa ngo bazi gutukana cyane iyo yarakaye ntabwo nzi gutukana ariko nshobora kuvuga nabi gutongana ubwo nibyo ntabwo nzi ntabwo ntasohora igitutsi ngo nkutuke ariko mvuga nabi ukabibona ko narakaye nesi umuntu akurakaje bya nyabyo nyine mvuga nabi ukabibona pe tubona n'isura yahindutse kandi akenshi iyo narakaye nabwo mba nseka sinzi nyine nshobora nko kubwira ikintu nkaguseka ariko inseka ibitandukanye nyine n'iy'uburakari uri kugenda wambaye agapfukamunwa yego ariko agapfukamunwa byaguteye isoni ntago nkambara kubera bino ngibi n'ubundi ndakambara urumva ndi umunyeshuri ndi umuvikiseni nkaba nakina muvi urumva mu muhanda n'ubundi usanga bari kugenda bavuga dore wa mukobwa rero birambangamira
iyo nambaye agapfukamunwa nta muntu menyeza urigendera. No eh like mu buzima busanzwe n'umuntu usanzwe bacaho bakakurangarira. Oya nyine nanga umuntu uncaha akamvuga banumva. Ano ko tugiye kukuvugara. Eh? Muramvuga se muzamenya gute? Mae ibintu wakoze? Muzamenya gute kandi mba nambaye agapfukamunwa. Atweranje tukubona. Duhe wamenya nambaye agapfukamunwa. Tuzayatweranje byihorere. Zayatweranje tukubona. Uru numu vixe niko kwa mugani. Kibaze ko utanze narakoranye n'umuhungu wawe. Kiwe simba mbyibuka ko nisariye. Ntago wabyibuka. Muyihe ndirimbo se? Nakoranye Tonight. Ya Kenny. Oh, shamba. Bana none ara makeup babatera. Hari n'ubunya afite. Oya ntago ari ukuntu bayitera bakayikabiriza koko. Hari ukuntu bayitera bakayikabiriza. Ni ibintu uri kumva? Tuba twahindutse. Bisaba gushirika isoni. Acting ubwayo ku mukobwa isaba gushirika isoni. Kandi uracyari mu ishuri. Ubihuza gute ubwo ngubwo? Urabihuza rene yuzi icyo ushaka. Iyo uzi icyo ushaka ushobora nyine kubihuza. Nanjye rero ndakize icyo nshaka. Ntabwo biba bigoyemo gake ariko ntabwo ari cyane. Exposure ahanini muri no game kugira ngo ubone exposure nyine nk'iwabonye kukuganiriza kukuvuga kugira gute hari ubwo biba bibi nubwo biba byiza bisaba no kubibyaje umusaruro sibyo nk'ubu nimba na prank mwakoraga nimba ari nimba filme mwanakinaga uri umuhanga nyine urabyaza umusaruro n'ubundi art yawe imenyekane yego sibyo yego bivuze ko ari bigiye gukora nimba nawe ndakubona uri umuhanga yego giye twigenderere sha turajya tukuganiriza ku ngufu njye nkina filme ndacting yego na biriya nakoze nari actinze n'ibindi nza acting ariko uzi ko umuntu muza usanzwe ari gihe nabwo aba yacting no mu buzima busanzwe nyine uri acting bizagenda bitwira byose mu byitero oya ntabwo ubundi ibintu byose twagiye gato nyine ubundi wabibonaga ku itandukanirizo nuko wende biba byajemo nka kuriya mba nagiye ejo nagiye gukorana n'undi muntu ndamubwira ati nyine nibyo hano nje mvuga ko atari byo nuko twari twabivuganye ubundi byagombaga gukomeza ku buryo we yari ari kuzamura cano yiwe ku buryo cano yizamuka so yahisemo kubivamo ndavuga nta mpamvu ni ibintu bye kandi igihe narishyuwe nta mpamvu rero nta mpamvu ese ubu ngubu muwamuzi ko like nyine ni byiza ni art murimo ni filme muri gupromoting amazina yanyu n'ibintu byanyu ariko hari amarangamutima y'abantu buriya bamwashenguye ariko biriya bintu bibaho aya ntabwo bipfa kubaho biriya bintu bibaho hano mu rwanda ushobora kuba utarabibonye ariko bibaho erega twakitinga ibintu bibaho twakitinga ibintu bibaho ni uwakanga wakaniye urukundo ntawe ndahakanira witwa wowe nawe nta muntu urahakanira kubera tukundana ukanga nta nurabimbaza ndacyari umwana baraninya ngo niribu aribusha ni ukuri nyibwira nyine ni bahanga bimaze guhakanira papisha narababuze kandi ubu mbashaka ni ukuri ntago babura ariko ntago njya mbabara ubusanzwe se ubusanzwe like umuntu umukunda nyine umukunda ariko ukabona nubwo umukunda ntabwo uragira igihe cyo gushakwa nko kuvuga ngo ndacyari umwana reka mfite imyaka 19 ntabwo numva igihe kiragera nubwo ntazi igihe kizagera ari ikihe akagupropose we nyine abishaka ariko wavuga uti nubwo ngukunda ntabwo igihe kiragera pe wabigenza gute nibyo nerekanye muri kiriya kiganiro narababwiye ati njyewe biriya nakitingaga nk'umukobwa ukiri umwana ndamukunda ariko ntabwo nshaka kubana nawe
kubera haracyari giye naranabivuze ndabivuga ati njyewe gukundana nawe twakomezanye ariko ntago bisobanuye ko nshaka kubana nawe nabana nawe nazabana nawe ariko hari byinshi nshaka kugeraho mbere yuko nitwa umugore wawe ego se ni ibiki ubwo ni ibiki nko kurangiza amashuri yanjye ehe kubanza nanjye kwiyubaka ubwanjye kwita unterurukanjyana nanjye hari ibyo nshaka kugeraho mu buzima bwanjye ari inzozi zanjye nshaka kubanza kugeraho ntago bishoboka ese ntiwazigeraho mu bana oya niba se narihaye nci si munashatse inzozi bazirangiye we uzi kwihutira gushaka nge nihutire gushaka nzabe muri ba bagore nzajya nirirwa nshwana n'umugabo wanjye oya n'umuntu muba muzabana ubuzima bwawe bwose ubugomba kubanza kubyitondera Inera kubaza inzozi za utekereza n'undi ni wazigeraho ubana n'umuntu ukunda wazigeraho cyane kubona mukunda ubu mukunda ariko hari igihe uba wumva utiteguye kubana nawe inshingano rega ziriyongera Irene iyo ubaye umugore w'umuntu wenda si ndamuba ngo mbyumve ariko biriyongera ariko urababona hari igihe ugeraho ukahita ubyara Irene ngezeho nkahita mbyara kandi nyishaka kwiga Irene nakiga n'umwana Njambona se abantu biga bafite abana. Biragora Irene. Uzamaza zakubwira. Njambona ba mama biga. Baravunika, biravuna ariko. Biravuna kandi ndakira niga. Uretse nta n'umuntu n'ahantu nagenda ngo mvuge ngo munsezeranye babyemere. Impamvu muri mu muco wacu hano abakobwa n'abana ba ako ni nako bimeze. Abakobwa bakunda ubukwe. Yego, nanjye ndabukunda. Abakobwa bakunda ubukwe. Cyane. Ku buryo umubwiye uti njyewe ndaguta amago ahita yumvura isaha ati ahubwo wowe sibyo ku buryo iyo ari uhakanye bati wapi njyewe ibintu byo kubana n'abagabo nonoha ntabwo bikunda biba inkuru bati igukuzi ko yanze biratungurana sibyo wese ubwo wakurahe imbaraga zo kubakanira umuntu kandi uvuze ko nawe ukunda ubukwe ndabukunda ariko hari igihe uvuga ati oya icyo ntakora sinamusebye ariko nanone sinakwemera nese umuntu wese yaza gusaba ngo umubane aba ari ibyo ngibyo uza abantu baza hari umuntu uza akakubwira ati ngenda gukunda ndashaka ko tubana kandi wowe utamukunda ubaye ukunda ubukwe nawe wagenda kandi biba bishaka umuntu mukundana Irene ku buryo ubuzima ibaze ubuzima bwawe bwose buba busigaye uba ugiye kumumarana nawe ibaze kumumarana n'umuntu adakunda iyo utekereje se ukabona abasore experience y'abasore mumaze guhura ubona uwo muntu uzamubona byoroshye kubera iki ntago mbizi ngiye nikigera azaza nanjye ni impamvu ngubaje ngo ugende kuri experience maze kwibonera. Ntabwo ugiye kuvuga ngo abavikisi ntabwo dushaka. Oya, ibyo ntabyo mvuze. Ugende kuri experience maze kwibonera. Iyi nzamubona Irene kubera iki se hari Imana reka. Uwo muntu uri seriye gutyo. Imana izamuma. Imana izamuguha. Atari ni byiza gutegereza. Ukaba wumva uvuga uti ngiye sofa ntabwo naba umugore w'umuntu. Ukaba wamuba nko mu myaka ingahe. Sha Irene simbizi. Ariko ku cyifuzo. Sibizabe kera cyane kuko mba numva nyine umwana wanjye urumva iyo ukoze ubukwe ugomba kubyara uruta umwana simbikunda cyane ariko nka nyuma y'imyaka itanu ufite nka 20 bwo ngubwo nine gutyo ko n'undi bibaye umuntu wanjye nkize kubona akamemzi kuri Twitter bavuga bati niyo umukobwa uri mu myaka ego imyaka nk'iyawe 18 n'icyenda umuhungu wamutereta akamura bati kimveho sibyo 23 nine avuga ati yego twakundana nyine nibwo ubutangiye kuba seriye muri bino ariko ndashaka umuhungu nshaka kondisiye rero nshaka umuhungu umeze gutya nka gutya nyine umuntu wambere umugabo erega buri muntu agira icyifuzo cye ariko ibyo twifuza byose si ibyo tubona wowe wumva yaba ameze nka gute njyewe ko nifuza sha ntago mvuga ngo nifuza umugabo umeze gute uwo nzakunda numva namukunze Irene nzamwakira ntaho nta mufungo yaba afite umufungo ni iki nanjye nawe ushaka erega cyangwa wenda nzabona nawe ufite nta mpamvu yego ngendeye kuba ufite ubu
Uri hese sha. Amafaranga ufite ubona atanga icyizere. Ari hehe? Ari hehe rene? Yakubu uyafite byo urayafite. Gusa uranansa n'uyafite? Wa mwana wose n'inoti ya bitanu. Ah papa nshyashya. Ibaze ko abandi basa n'amamiliyoni njye nkaba nsa n'inoti ya bitanu. Eh? Oya nta muntu usa na miliyoni. Navuga nyine mu noti hari inote hari umuntu usa inkunge y'undebye. Sanasenyise ishaje. Urikumva? Hari ubusa n'igihumbi. Umuntu ahita agusomamo amafaranga. Urikumva hari ubusa n'igihumbi. Ibaze ko iyo utambutse. Njye nisenyise ishaje iriho na papiye kora. Ubu uzi ko tugiye mu muhanda bakavuga ngo umuntu aduca dusabe we bakwaka menshi. Anyaka menshi? Bakwaka menshi nyine. Indi zo nabanze icuruza. Amafaranga. Ndorobo nyita n'umukwafeti. Ndebye rwa ati akomogeje gwaje kuno burewe usa naba bazahirwa basuka oya amafaranga uri kumva we bakaka amafaranga ne asa na condition ugira zo muhungu nawe utekereza mu nzozi b'inzozi zawe nge iyo nakunze nyine mba numva nagukunze nta mpamvu condition se ni iki as long as nyine unyuba kandi ukubaha nibyo nkora akenshi bumva yuko kuba ndu mu vixen ntaru ndu mukobwa w'inchinzi ukobwa w'ikirara iyo rero uburamutse ubyubaha ukananyemera tuvuge wenda icyo gihe ntabwo nzaba nyibirimo tuvuge urugero ukaba wemera narabikoze warabibonye nta kibazo biguteye ntago nyine ugeraho bakubaza tusubira n'umugore wakwawe tuvuge ati reka reka oya uvuga ati n'uwanjye cyane rwose byaniwe uri proud yanjye biba bihagije ujye kuzanga ni mariyone yari proud pe ka free zone nakuba prod birenga hari ibaze ko nari nzi iryo zina narwo nari ndizi ngo riyonesha ni mate nari nzi ari mate prod cyane byahata ibaze nuko twa uri ya munsi ya mproposal ari wo munsi wa bere twa duhuye ni izina ry'Imana sawa awe ese kuki tabyemera urumva twahuza ibintu twese none ngo imyaka uko igenda izamuka nibwo havaho za kondisiyo utangira avuga ati nshaka umuhungu ufite amafaranga meza gutya na gutya unyubaha rererere yegera muri taranti zigabanuka avuga ati ndimaze kugira 30 bitu uvuga tuje wese ndamwemera tuvuga ati uranshaka tugende ntago aho ngaho ubusigaye usaba ntago ubugisaba reka genda uracyasabwa n'icyo kiza ndacyasabwa pe ikibazo suri imana cyangwa uratanga Irene ukweri yebo gusabye uraba ubanza biki nta muntu uransaba sawa nyine ntago uzi kubivuze mbere na bivuze se navuze iki sawa nari iyo bigeze mu myaka 35, 36, 44, 66 byageze n'itaratu subira no mbaze mbamuka mbemeze ukuntu bahita bavuga zari kondisiyo like ameze gutya ameze gutya ndetse zigabanuka noneho ngahita avuga ngo apfa kuba ari mu mwuka gusa ariko ni nabyo 36 ku mukobwa uburi mukuru pe utarashaka nta n'umwana ubukwe ahubwo kujya mu kimansera wese ubumva utazayigera nta mwana oya ntago byashoboka yego n'isaru abagukishemo bati hari ibintu bibiri urahitamo kandi kimwe ntuhitemo byose ejo bundi ufite imyaka iyo ari yose iri imbere ni ikintu uhitamo kimwe mu buzima nubaga ati nugihitamo ubwo nyine mu buzima ntuzajaga ikigenzi cyacyo hagati y'umwana n'umugabo wahitamo iki umwana hawe umwana hawe umugabo ashaka akabura yesuwe umwana se umugabo abura umwana umwana ava kukize byihorere nyine nese ukumva nawe nabona umwana ubwo n'umugabo nyine nawe namubonye ntabwo umugabo yaguha umwana yaguha umugabo oya urambajije mu bintu bibiri mpitemo kimwe umwana cyangwa umugabo ubwo imana yamaye umwana naba mfite n'umugabo wamaye umwana mbamubaza uyobeye ko uhisemo inka ubona amata
Umuntu aruzi ko mwakundanaga cyangwa mwakundanye amenye ko ibyo bintu byitegeze biba nawe hari umuntu twakundanye mumbwire hari uri kundeba basi nabivuge uwo twakundanya byandike muri comment nta muntu urabwira ko umukunda umuhungu witwa wowe njeje mwagwe rafa ko mukora uri buri umuhungu mukunda urukundo rwo kuba girlfriend boyfriend tureke kuvuga wenda ngo wengo ngo aragukunda nta muntu urabwira ko umukunda nawe umubeshya urukundo nyine rwa girlfriend na boyfriend ntawe ubwo uwo abibwiye amenye ko amubeshye oya hari ukukubwira mana ndagukunda inshuti yawe oya apana ibyo nyine turi kubyumva rega uwo byakiye hose yamenye ko amubeshye ntawe nabwiye niba harazaza azaza abimbwire ngo narabimubwiye njyewe Niyo mpamvu ya bintu byo mu gi bya ari pranka. Niyo mpamvu bya ari pranka. Ya bintu byo mu mugi. Ni pranka. Mpamvu bya ari pranka babyumve neza nta muntu urakunda witwa wowe. Atagera ntungira ngo rero amukunze uriya muhungu. Ntabwo nari namukunze uriya ni ibintu twakinnye ni n'ubwa mbere twari duhuye ese wakunda umuntu ari bwo bwa mbere muhuye njyewe ni bwo bwa mbere ni muntu waduhuje yego okay ngira ngo ni ibyo ngibyo rero abantu bari bari gutuka uyu mwana w'umukobwa mu mwihorere murumva kwikinira agafilime bandeke pe bakureke rwose ntabwo byakubangamiye birabangama birabangama ariko nyine ni ibintu mbamo buri munsi kuko nakubwiye ko ibiriya bintu nakoze hariya bimeze nko mu rugo rwanjye no mu rugo rwanjye baragera ariko ahubwo ikintu nababwira bamenye ibintu twakitinga siko tuba tumeze nk'iyo duhuye n'umuntu mu nzira
yararebye nk'urugo rwanjye akaba arambwiye ati dore wa mukobwa w'inshinzi ntabwo ubuze ubuzima mbayeho bundi bwo hanze wabonye ubwo muri filime wihita ufata umwanya ngo judging utazi ntabwo uzi uko mbayeho ntuzinera uwo ari we turahuye ati dore yandaye dore wa murozi birabangama pe nkatwe abakinnyi biratubangamira kandi tuba twakoze ibintu byiza bibigisha kuko bibaho ariko ntabwo bisobanuye ko ariko njye mbayeho biyamba nakinnyi yego nibyo rwose ibyo bintu nibyo nibyo pe nibyo nibyo wowe se watubeshya akenewe ntabwo bajya bagutuka ntabwo bajya bagutuka yewe abantutse mba numva ari ukunda ati bisingiza ndavuga nti aho wabwo se mwakongera urutundi nyine uburyo nta muntu wakifata umwanya we ngo akuvuge aba yabonye ko hari ikintu wageze wenge nta niri bari ahubwo ni bajya bajya kugutuka ibyo bohereza iwanjye ati mwajye mugatukira mwajye kwa Irene ko ari bubimenyere ingenda cyane umwana turacyari umwana noneho ibikorwa by'abana ukora shaka nkabona n'iby'abana pe Nene wako kanu gushira mu niko kabi ko nagusobanure ko ibikorwa by'abantu ukora ibihe ndabikora byose ibikorwa by'abantu abana koko njya muri vacance yego ndiga abana bariga abanyeshuri ugakina n'abagenzi bawe ugakina ugakina iby'abana oya nta by'abana n'abana dukina yego okay ngira ngo n'abantu wenda ntago bari menshi ntago bari bakubonye babonaga mu buryo buri flu babona ugenda bavuga hari n'abumvaga kuri umugobwa w'umugome w'inshinzi utabaho hari n'abantu ngo ngiye nahita nkirogesha ibaze ko kiramana ukina filime ni cyati igikobwa ari nje kibikoze ibaze nakirogesha nyine ariko ni blag ariko bivuga nyine ko nyine nibirega ni ikigorwa gisa n'icy'ubugome nanjye ari nge ndi umuhungu ari umukobwa akankora biriye Irene byakugwa nabi yes yes mana yanjye subu nagukorera iki nakwanga nagenda muri nge nkakwanga ho uciye nanjye sinahaca ibaza ariko bivuze ko ari abantu bakwanze bafite ishingiro nyine biramutse ari ibyanyabyo ndabasobanurira ibyanyabyo turabizi byari ibyanyabyo mutarabibona pe biriya bintu nakitingaga byari ubugome mubano gusebereza umuntu mubano ibaza umuntu aragusabye ko mubana niba wumva bitari nabyo ntabwo uba ugomba kumuta mubano urayifata ukambwira ati ngwino tuganire ukajya ku ruhande mukavugana ukambwira ati ntabwo byakunda aracyari igihe tubanze dukundane tumenyane ngo uyigire ute ngo uyigire ute urayifata impeta oke akubundi reka mubaze kavuga uti reka tubanze dukundane neza tubanze tumenyane nibyo cyo ituma nawe wa undagitegereje muracyamenyana wa undagitegereje muracyamenyana uhe wa wundi awe ababa Irene wa unagiye kubabeshya nge ndamuzi wahe akirene wahe umuvuyemo wahe ndakwanitse rero nitwa nere ndabivuze byose nkaho nkorera serivisi ahubwo ndwaneho ibintu bimeze nabi shahire ni tuvugisha ukuri ubundi njye n'ibintu byo gutera amavi nsina nabyo babona ari n'ububwa nyine simbikunda kwa ariko nanjye mba numva utanerera ivi ari guproposa njye nigeze kuritera ariko warariteye ndi gusenga nyine guterera ivi umukobwa aya niyo ndi gusenga oya nyine narindi kuvuga guterera ivi umukobwa ariko abakobwa murabikunda disi biba ari sawa nta kibazo sibyo ariko nyine hari umuntu ntabwo nahatiriza umuntu kubinkorera ushobora kuza ugatera agatebe nkateraka tukicara njye nawe cyangwa tukanahagarara ntabwo ari ngombwa ivi utarikoze ntabwo byamungabanya ngo hoya ngo ndakwanze ngo nagwa ngo umeze nk'abandi bahungu ngo bajye guproposa abashere babo oya none se akabazo k'amatsiko ibyo byiyumviro ni experience wayikuyeho kandi nta muntu urabwira ko ukunda mu buzima bwawe wakoze kuza mu kiganiro ata experience ahantu wayikuye oya nyine bibaho rega bino bintu tureba amafilime menshi inshwi ugasoma n'ibitabo yego ariko gusoma ikihe gitabo cyitwa ngo iki kereka icyo mwika icyo mu ishuri cyitwa ngo iki cyo nyine ibyo niga bijyanye n'ibyo niga wiga ibiki niga hospitality
Hospitality. Igitabo wasomye ni iki mu byo mwiga? Niga ibintu bidasaba ko ari ibitabo nyine kwandika mu makayi. Ibintu niga bisaba gusoma. Ntabwo bisaba gusoma. Ntabwo bisaba gusoma ibitabo. Gusa niga nyine kanini ari guteka. Yego. Nzajya gufata igitabo njye gusoma. Nta gitabo cy'abahanga kivuga ibintu byo guteka kibaho. Ntacyo ndabona njyewe. Kandi ku ishuri ryanyu nta biblioteka ihaba. Irahari. Ibamo iki ubwo? Ibitabo nyine. Ngize ngo n'amasafuriya. Ni kumwe na Samsung 250 ni amatelefone meza tuguha n'ibindi bikoresho byose wifuza bya elektroniki byiza cyane. Nakubwira ngo rero nimba ukeneye smart screen nziza, ukeneye firigo cyangwa se telefone ya Samsung cyangwa ni iPhone original gusa, ngwino tubigukorere rwose. Ni muri KCT umuryango wa 18 cyangwa se mu Gisimenti urenze kwa Randoho gatoya. 0788 3 6 8 1 0788 3 6 8 1 1. Izo nimero zo muri Samsung 250 tukakwakira nk'amata y'abashyitsi. Umva nk'uko bite deal ya fresh. Nimba ukeneye ahantu ho kuruhukira, hahantu uryamo kumva uraruhutse bien. Ikindi kandi uri umu diaspora uje mu Rwanda, ukeneye ahantu uba uri gutura hatuje cyane, ni hano Kacyiru muri Villa Belgium Guest House. Muhanda umanuka hano munsi rusenyi rw'Abangirikani neza, hahoze gare urahabona, ukatira ku gahanda ka KG551. Ubundi bagufata neza, icyo kurya n'icyo kunywa barabiguha nabyo utuje nta stress rwose. Nimba ushaka kubahamagara rero, reka nguhe nimero bahamagaraho. Ni 0789 7 8 5 4 6 cyangwa se 0792 1 6 6 9 9. Ubundi bakakwakira nk'amata y'abashyitsi. Bafite na Instagram ni Villa Belgium cyangwa se Facebook Villa Belgium. Ubundi tukakwakira neza cyane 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 ahantu ububona Kigali yose, mbega view nziza. Iyi ni Villa Belgium Guest House. Ndi kumwe witwa Eneri, nkanta w'ikizungereze mwiza koko. Wafashe umuhungu akupita hasi aravuga ati ndi manukiye n'undi munsi, ndi manutse kwa Makuza. Undi kwa Makuza kwirwa amahano, umuntu arayiyahuriye asimbuka hejuru akubita impanga hasi. Ese umuntu ajya kwiyahura byagenze bakomereza rusororo ntamungu sobe ntiyariyahuye buriyo yurira muri etaje agasimbuka none kuba umuhemukiye inde uriya se. Uriya akunda ubuzima ntabwo yabikora. Uri ubizenze ko atabwiyahuye kandi yari prank nari mbizi kabizi nese. Aba uze kureba muri video yiwe apfukama ukuntu bitangira rero tubona nyine yuko hari ahantu wabonaga ntabwo natunguye byatanje apfukama kuko apfukamye nese ko nari mbizi yari abimbwiye inshwi. Wow, so nice. Gira ikintu mbwira abantu bari bakutureba rero ukuntu bagufashe ni wo kuzi njye sinkuzi, ma message wakiriye ni wowe uyazi njye sinyazi, sibyo? Kandi nanone ikindi hari icyo wifuza muri career yawe ya acting? Ikigaragara ndifuza gutera imbere, ndifuza nyine gukomeza bino. Ndabikunda kwa acting, nkunda ibintu byo gukina ama movie, bampa ibiraka ari byinshi ndabikora. Noneho ku bintu bijyanye nyine ukuntu abantu bamfataga kubera iriya video, biriya twari turi kwa acting, nakinaga filime, ntago mvuze yuko ntashobora gukatira umuntu, ariko ntago namukatira muri biriya buryo. Buriya buryo burasebetse, ntago nabikora. Biriya ni filime twari turi gukora, ahubwo mugende muyirebe. Nibyo ariko nibyo nibyo kabisa. Abarebye ikiganiro cyawe uvuga ko mukundana, ubu bakaba bakubonye uvuga ko mudakundana, ubashyize mu gihirahiro? Oya. Ariko mu by'ukuri ni icyo ubabwira? Ikintu nababwira biriya, ubundi twari we sinzi ukuntu byagenze, ariko ubundi twagombaga kubikomeza kuko twagombaga, yari yambwiye ngo twagombaga nyine kuza kubivugira hamwe ko byari planka hashize icyumweru.
Impamvu rero ubundi twese twari twavuze yuko twese turi bubyemeranye sinzi rero ikibazo cyabayemo ku buryo we yahise afata umwanzuro w'uko ari bubihakane nyine akavuga ukuri kose so nahise mvugana impamvu nangerekanze mvuga ukuri yego hato tibura abantu nyine batabifata kuko nabonye message abantu bari batangiye kuvuga ati uwo muhungu ahubwo yasebye nareke akomeza sebe umukobwa yamukati yarimo ariregura aho yanaga ari kwiregura ari kubabwiza ukuri nabonye ari abantu babyanditseho nyine mbona nenoho byafashe indi ntera mbona byafashe indi ntera asante sana yego tugira social platforms zawe nkoresha Instagram bahungu baze muniganire muri saneri yego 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 ari indi se bakurikiranye n'amafilime nyine tukina ibikorwa dukora murebe urugo rwanjye ni filime nziza cyane Kigali Drama A1 irakubiye ifite amashusho neno n'ishyano rirakubiye n'ishyano rirakubiye neno ishyano ryo ndanitonda ni ibintu biri hejuru cyane ni filime nziza muzirebe ni nziza cyane yego wakoze kuza namwe mwakoze komeza mugire ibihe byiza ababyeyi mwakoze namwe kunyakira yego